neza abakunzi ba Tuza Official. Turagarutse rero kugira ngo tuganire ku buzima busanzwe bwa buri munsi. Ngiye mugiye gukorana ikiganiro n'Ishangazi Nyirarukundo Dative. Ikiganiro nashaka ko tuganiraho ni ikiganiro kigendanye n'abakunzi, hagati y'abakunzi. Urabona hari igihe umuntu aba afite umukunzi ariko mu by'ukuri habaho nk'ikibazo runaka ugasanga kucyitwaramo neza hagati yanyu birananiranye, kukigendanamo neza hagati y'ibiganiro byanyu kugira ngo urukundo rwanyu rubashe gukomera bikanga. Naje rero kugira ngo nkubwire ibintu 6 wagenderaho kugira ngo igihe umukunzi wawe akoze ikosa cyangwa se nawe ubwawe urikoze, igihe uburyo wabitwara kugira ngo ubashe kumuhana muri rya kosa bigende neza kandi mudashwanye, urukundo rukomeze kandi ya makosa akasubiraho bikagenda neza. Ikintu cya mbere cyatuma uhana umukunzi neza urukundo rugakomeza ni uburyo umuganirizamo. Kumuganiriza ntago niba akoze ikosa wigenda ngo umusanga aho ikosa ribereye utangire wisaze, oya, wowe genda umwegere umubwira ati ko nari nkukeneye, cyangwa se unamutegereze wenda nko ku bantu babana umutegereze atahe. Igihe atahiye umwicaza ahantu muganire nk'abantu muri mu rugo, umuganiriza umubwira ati iri kosa ryambabaje nabifashe gutya ndumva byagenda uko nguko. Udafunze umutwe ngo umwereke emotion wagize nyinshi, oya, muganirize n'umutima utuje. Icyo gihe bizatuma abasha nawe gutekereza kuri cya kintu yakoze, yishyira mu mwanya wawe nawe ari we bibayeho kuntu yabyifatamo. Icyo gihe bizatuma agutekerezaho cyane, avuga ati nyamara nubwo byagenze gutya umukunzi wanjye ntibyamushimishije. Ariko nugenda wenda yibereye no kuri ako gacupa ari kumwe n'abantu batandukanye, uragiye uramusanze ati umugabo wanjye bimeze gutya na gutya, uyu ni umugabo wanjye, hoya, azagufata nabi, avuga ati ubundi nashatse umusazi nasaze nanjye. Ariko nubitwara neza bizajya bituma naho yajya nabwo ahantu hose agutekerezaho. Rero ndagira ngo mu buryo bwo kuganira jya ubanza ubitekerezaho, apana guhita ufatiraho hejuru. Ikintu cya kabiri cyatuma uhana umukunzi wawe neza ni ukumuha igihe cyo kwisubiraho. Muha igihe cyo kwisubiraho. Niba wenda uyu munsi uramuhannye umubwiye amakosa yiwe, ubwo gucya ngo niba akoza kandi gakosa uhita umubwira ati dore kandi nanone, oya, wowe rindira muri icyo gihe cy'icyumweru cyangwa se 2 cyangwa se umuhe n'ukwezi. Nta muntu udakosa, ariko wowe uvuga ngo umukunzi wanjye yakoze amakosa kandi niteguye no kumubabarira. Ariko bitavuze ngo wahita umubabarira utamweretse n'amakosa, yamwereke neza witonze. Ubundi umuhe icyo gihe cyo kwisubiraho, ajya ataha umufate neza, atahe umuganirize bisanzwe, umwereke yuko n'ibyo yakoze nta nubwo yabikoze byakubabaje ariko byarangiye. Wimuhoza ku nkeke, wihora umutoteza, oya, nugumya kumutoteza uzatuma atekereza ibintu byinshi, avuga ati niyo nagenda nkongera nkakora bya bindi, niyo nanagira ute. Wowe jya umuganiriza n'umutima utuje. Nta muntu udakosa rwose, ibyo ngibyo byo birazwi, nawe ejo wafatirwa mu ikosa. Ariko niba wafite ikosa menya uko ugomba kumutwara, kuko murakundana. Ikintu gitumye muri kumwe n'urukundo. Ntago yakuzanye kugira ngo ajye yinjira akunda kubone, ntago yakuzanye nka mushiki wawe, murakundana. Rero umenye uko ugomba kumutwara nk'umukunzi wawe. Ikintu cya 3 cyatuma urukundo rwanyu rubasha gukomeza hariho ikosa hagati yanyu, ikintu cya 3 ugomba gukora ni ukwiyakira wowe. Niba umukunzi wawe agukoreye ikosa,
nababwiye ko ikintu cya mbere ari ukumuganiriza, icya kabiri ari ukumuha igihe cyo kwisubiraho, icya gatatu noneho ni ukwiyakira. Kwiyakira mvuga hano ni ukwiyakira wowe ubwawe. Ikintu cyose umukunzi wawe akoze cyegereye kuri rya kosa, fata umwanya wawe ucyakire. Niba wenda aragiye ku muhanda aho kubitanye n'ikindi kintu kiri butuma agarura rya kosa, wibifata nanone nkaho ubifatiye mu kirere yuko yaciye nk'amabere, ahubwo wowe bifata nk'ibitabaye, kugira ngo umujinya wawe utaza kuzamura byinshi, hakaba hazamuka amakimbirane arenzeho. Hari umushuti wanjye wanganirije arambwira ati, njyewe umugabo wanjye turatongana, twatongana, yagiye niba abandi mu nshuti ze, aragiye aragoma, uyu munsi yansabye imbabazi, ejo turababariranye, ejo nanone arongeye yahuye n'abandi, nanone risubiyeho, bigatuma bigenda bizamura bya bindi byinshi, bigatuma dutongana twanashwana. Ariko ibyo ntabwo ari sawa. Wowe iyakire, niba akoze ikosa ryerekeye kuri rya rindi wamuhannye, nawe ababizi, nubwo arikora ariko arabitekereza ati iki kintu twakiganiriyeho n'umugore kandi nticyamushimishije, ubwo ntiyarikora bwa kabiri ngo arikore bwa gatatu, kandi abizi yuko wigeze ubimuganiriza. Ariko numuhoza ku nkeke ati nanone wongeye, ntabwo bizamushimisha. Wowe rero ugomba kwikontorora, ukavuga ati iki kintu ngomba kukiyakiramo, kuko wagiye kubana wiyemeje, wagiye kubana nawe wabyiyemeje kandi wabifatiye umwanzuro. Uhituma rero mu rugo hahora amakimbirane, ngo bituma umuntu atanataye ngo avuge ngo ngiye muri iriya gereza kugira utubundi nakwigumiye aha. Oya, wowe kora ikintu kizatuma umuntu nanagenda azagukumbura. Icya kane rero wakora kugira ngo umukunzi umuhane neza hatabayeho intonganya mu rugo, ikintu cya kane wakora ni ukwisubiraho. Kwisubiraho mvuga ahangaha ntabwo bivuze ngo ni wa wundi wakoze ikosa, ahubwo ni wowe barikoreye. Itekerezeho nawe uvuge se ko iri kosa yarinkoreye, njye nta kosa mfite ryaba ryarabaye intandaro y'ibi ngibi. Bitekerezeho, nurangiza nagenda asanze abandi wenda muri ya groupe akunda kugendana nayo, akaza agasanga niba wenda hari ikosa nawe yarakuziho, agasanga warihinduye, icyo gihe nawe bizamuha gutekereza, avuga ati se kuki we bihindutse ntanavuze, noneho njye yambwiye icyamubabaje, kuki nakomeza kuvuga gukora ibimubabaza kandi we yibwiriza akabikosora. Wowe tekereza uvuga uti iki kintu nubwo namuhannye iki ngiki, ariko nanjye ku ruhande rwanjye hari ikosa mukorera kandi bitamushimisha. Icyo gihe niwifatira umwanya wawe ukisubiraho, nawe bizaba bimuhaye imbaraga zo kugira ngo yongere yitekerezeho nawe, kandi icyo gihe muzagendana neza ndabizi. Hari igihe umuntu wenda mu rugo habamo utuntu twinshi dutandukanye, cyangwa se mu rukundo ukaba ufite nk'akageso ko kuganira cyane ugatinda, cyangwa se ko gukundana n'abandi bantu ku ruhande. Umuntu aguhamagaye kuri fone, uyu minota ibiri arahamagaye, undi arahamagaye mu minota ingahe, umugabo akakubwira ngo iki sinyishaka, ukabyumva gutyo. Noneho nawe iyo umuhannye gutyo arakumva, ntabwo bikuraho yuko akumva. Ariko niba akumvise, wowe ubwawe nawe uzi ko ufite ako kageso, kandi yatagasanga nanone ka kantu yakubujije uracyagakora, urumva nawe ntabwo yakwisubiraho. Aho wowe ubwawe ugomba guhinduka, ugomba kwisubiraho wowe ubwawe kugira ngo umuhe imbaraga zo kugira ngo nawe asubire ku makosa ye. Ikintu cya gatanu cyatuma ufata neza umukunzi wawe igihe habayeho amakosa mukagendana neza, ni ukutamwiruka inyuma. Niba gukoreye ikosa, wikumva yuko byacitse ngo wumve yuko wenda umubanyanye n'undi mukobwa, uravuze ati
ni uku nguko ahora bigenza. Niba agiye hariya ngomba kumenya aho arameze gute, kuri telefone ni buri kanya message arakoherereje, nuko nguko yaguhamagara ukayifatira mu kirere. Oya, muha umwanya wo kwitekerezaho neza, nta byo kumugenzura ngo umusaze mu mutwe. Wowe niba guhamagaye kuri telefone wari uri gukora ikintu runaka, itonde telefone uyifate utuje, kandi nunamufata kuri telefone muvugishe utavese, ntumubaze ngo kuki utampamagara. Mushobora kuba mwarapfuye akantu, nicyo cyumweru kigashira, iminsi ngaho irashize nta kukuvugisha, wimufata kuri telefone umubwira ngo kubera icyo utamvugishaga. Hoya, mwitabe n'umutima utuje, umwereke yuko nta kibazo nubwo hariho amakosa. Umuvugishe neza, azakubaza byinshi bitandukanye. Umuvugisha utuje kandi wemye, ku buryo atanavuga tese, azajya ahora kwibazaho, agukunde biruseho, avuga ngo uyu muntu ubasha kwakira iki kintu gutya kandi ari njyewe ntari kubishobora. Nta muntu utagwa mu ikosa, nyamara nawe byakugora, ariko igihe mwaganiriye kuri ibi bintu bingahe mbabwiye, urukundo rwagenda neza, ikosa mukabasha kuryiyakiramo. Twihuse rero, ikintu cya gatandatu ni ukwiyubaha. Kwiyubaha, ntiwigire agatebo kayora ivu. Niba umuntu agukoreye ikosa, wikumva yuko uzamuhimisha guhita umwereka yuko hari abandi benshi bagukeneye. Wowe fata igihe cyawe, umunsi wawe utegure neza, nakuvugisha kuri telefone umuvugisha utuje, kandi umwereke yuko ukimufitiye urukundo nubwo habayeho ikosa. Wikwifata ngo urahita ujya kuvugana na kanaka kubera ko habaye ikibazo n'uwo mwakundanaga, ndahita njya muri ibi ngibi, ndahita njya muri ibi, wa mwanya wamuhaga ntawabona kubera yuko habayeho ikosa. Oya, wowe mwegere neza, umujye umuganiriza bisanzwe, bizajya bituma agutekereza ati uyu mukobwa cyangwa se uyu musore ateye ate, bituma yakira ikibazo gutya, bitume byagenda neza mu buzima bwanyu kurushaho. Ibintu bingahe bitandatu byabafasha mu rukundo rwanyu igihe habayeho ikosa. Rero nibyo tuganiriyeho. Icya mbere nababwiye yuko ari uburyo muganiramo. Icya kabiri ni ukumuha umwanya wo kwisubiraho. Icya gatatu ni ukwiyakira. Icya kane ni ukwisubiraho wowe ubwawe, wowe wakoreye ikosa. Icya gatanu ni ukwirinda kumwirukankaho ngo umwereke ko umugenzura. Icya gatandatu ni kwiyubaha, ntiwigire agatebo kayora ivu. Ibyo bintu ntushaka kubikurikira, nubitekerezaho ukabigenderamo neza, habaho ikibazo hagati yanyu mukabiganiraho, ukoresheje wowe izo nzira zawe wabonye, ndabizi urukundo ruzagenda neza kandi rukomere, ryakosa arisubireho, bigende neza, urukundo rwanyu rugende neza. Murakoze, naho utaha.